Aha ngira ngo muri kukibona, dore ni iki, iri buye, dore iri ngiri, ngira ngo muri kuribona. Reka turyegere, muraribona, dore iyi ni imyobo. Ibihe byiza mwebwe mwakoze subscribe kuri Mombasa Official TV, ndabashuhuje kandi mbifuriza ibihe byiza, ndabifuriza kumererwa neza aho muri hose. Ni Mombasa nk'uko mubibona rero, ubagarutse imbere, wa wundi ubagezaho ibyiza mukunda, ibyiza bitatse u Rwanda. Ubu ndabizi bamwe muri mwebwe amatsiko ni menshi, ariko murabona iyo twageze mu mpinga y'umusozi namwe hari icyo mwibwira, ni ukubagezaho ibyiza nyaburanga. Uyu munsi turareba ikibuguzo cya Ruganzu. Ikibuguzo cya Ruganzu rero ubu tugiye kugisura aka kanya, ahantu bandangiye ngo kirahari kuri uyu musozi. Ubu tugiye kuzamuka ahangaha, nitugera ruguru tugera ahantu mu Gataba, hanyuma duhite twongera tuzamuke mu nzira ihari y'amabuye, hanyuma duhite tugera ku kibuguzo cya Ruganzu, nkibereke, mbereke n'uko kimeze. Muntu utarakanda subscribe, ndagira ngo ukande subscribe aka kanya, hanyuma dukomezanye tugende. Okay, ubu twagiye sasa rero. Okay, ndagira ngo mbereke rero inzira tugiye kunyuramo ni iyi ngiyi, nk'uko nabibabwiye, ni uyu musozi tugiye kuzamuka, tukazamuka twagera haruguru tukongera tugafata itaba, ahantu hari itaba tugakomeza tukazamuka. Ubu twagiye rero, mukomeze murebe inzira, agira ngo murahareba. Twagiye tujye kureba ikibuguzo cya Ruganzu. Abantu benshi bakunze kwibaza bati: "Ariko se koko icyo kibuguzo cya Ruganzu mu by'ukuri kibaho cyangwa n'ibyo abantu bihimbira?" Ariko ndagira ngo nkumare amatsiko ko rwose ugiye kwibonera nawe ikibuguzo cya Ruganzu. Impamvu mpabazanye izuba ritarava ni uko ngo hakunze kuba inzoka nyinshi cyane. Dore ya nzira murayibona, ni inzira nyabagendwa, ni inzira nyabagendwa. Hari inzira abantu bacamo baje kureba nyine, gutembera. Aha nibyo nabwira rero, ahantu hakunze kuba inzoka bita imbarabara, zikaba zakwirukankana ukaba wata kamera cyangwa se kamera yawe ukaba wayijugunya. Tujye kureba ikibuguzo cya Ruganzu. Kureba ikibuguzo cya Ruganzu, yinjiye mu gashyamba k'ibiti bita karitirisi. Urabona ukuntu ari heza aha hantu, urabibona ukuntu ari heza, ni heza cyane. Ni uko ibindi ibumoso bwanjye hankingirije, mba ndi kureba za Kayenzi, ahantu bita za Gacurabwenge, mba ndi kuhareba, na za Ruri, za Bumbogo, aho hose mba ndi kuhareba. Aha urahabona aka gahanda k'amabuye. Ikibuguzo cya Ruganzu kiri hano imbere gato mu ntambwe nka zingahe. Habona ukuntu ari heza, ariko do reba utu duti, ariko do reba aka gasozi ukuntu ari keza. Nabonye umuhanda w'amabuye, n'umuhanda w'amabuye, ni umuhanda w'amabuye. Ibi biti se urabizi? Bene ibi biti urabizi? Taha nzaza nje kubibereka. Turahageze rero ku kibuguzo cya Ruganzu. Aha ngaha. Aha inshuti za Mombasa Official rero, ndagira ngo mbamenyeshe yuko ubu aka kanya tuvugana tugeze ku kibuguzo cya Ruganzu. Aha turahageze ubu ngubu, ngiye kubereka ikibuguzo cya Ruganzu, mbereke ukuntu kimeze, mbereke ahantu intebe z'abagaragu be, mbereke uburyo gishushanyije, mbese murabibona. Kandi namwe abantu bazi ikibuguzo, abantu bakenyeye ikibuguzo, murahita mubona yuko koko ari ikibuguzo. Iki kibuguzo kimaze imyaka myinshi cyane, ngira ngo iri buye rimaze imyaka hafi nka 500, n'uburyo rigaragara, riragaragara yuko ari ibuye rimaze igihe kirekire. Reka tucyegere hanyuma turebe ikibuguzo cya Ruganzu. Aha ngira ngo muri kukibona, dore ni iki, iri buye, dore iri ngiri, ngira ngo muri kuribona. Reka turyegere, muraribona, dore iyi ni imyobo, ngira ngo uri kuyibona. Uyu ni umwobo wa mbere, uyu ni uwa kabiri, uyu ni uwa gatatu, uyu ni uwa kane. Aha kuzamura gifite imyobo kandi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ubwo ngubwo gifite imyobo 28. Iri buye rero murabona ko rikuze, ryameze isharankima. Ndetse abo nabibwiye bambwira yuko nko muri za 80 ho ryaragaragaraga neza, izi sharankima zitarazaho zari, ariko mu by'ukuri zari kubera ko buriya ibuye rigenda rikura, urabona ko iyi myobo igenda isibama. Ni ibuye rimeze nk'intebe rinini cyane. Noneho iryo buye rikaba ririmo utuntu tw'utunogo nyine bashyiragamo amabuye bari gukina. Dore akanogo ngaka, dore murakabona, dore ngaka akanogo ngaka, dore ni aka ngaka akanogo, ni akanogo, aka ni akandi, aka ni akandi, aka ni akandi. Ngira ngo baribona aha. Noneho rero bivugwa ko izi ngizi zo hirya zari intebe z'abagaragu be, na ziriya zari intebe z'abagaragu be. Hariya haruguru urahabona andi mabuye manini, zari intebe z'abagaragu be, urayabona. Hari n'andi mabuye bakuye hariya uri kubona hariya munsi y'iki giti, sinzi niba uri kukibona, hariya bahakuye amabuye, naho hari intebe z'abagaragu be. Ariko mu by'ukuri iki kibuguzo cyo nta muntu wagihakura. Bavuga rero yuko iyo umwami yazaga inaha ngaha hayoborwaga, bahitaga mu Buyaza bwa Nyiranzana. Bavuga yuko iyo umwami yazaga inaha ngaha, yazaga kuruhukira hano kuri uyu musozi, akareba igihugu cye cyose, kuko iyo uri kuri uyu musozi uba ureba ahantu hose, imisozi yose izengurutse, isa nkaho izengurutse icyahoze ari Nduga. Ubwo rero yazaga hano akabuguza n'abagaragu be. Hanyuma bavuga yuko Nyiranzana yari atuye ahantu hitwa mu Buyaza bwa Nyiranzana, yari atuye hari hakurya i Kanyanza, ahantu bita i Kanyanza, nzahabereka, niho Nyiranzana bivugwa yuko yari atuye. Tuzashaka umuntu atubwire amateka y'uyu Nyiranzana n'ukuntu byagenze kugira ngo ajyeho, hanyuma rero anatubwira, anakomoze no kuri iki kibuguzo. Ariko ngira ngo ikibuguzo cyo murakibonye, ngira ngo amakenga arashize. Dore ni ibuye rya kera cyane ryameze isharankima. Inshuti za Mombasa Official TV rero, ndagira ngo ikibuguzo cya Ruganzu mwakibonye, nakiberetse ukuntu kimeze, mbabwira n'amateka yacyo muri makeya. Umuntu utarakora subscribe ahita akora subscribe, kuko mbafite ibintu byinshi cyane nzabagezaho. Nshigaje kubajyana mu isenga ry'impyisi bita Kanyaruganda, ndimo kubitegura, nzabereka mbere ku buryo isenga y'impyisi iba imeze. Nzabajyana n'ahandi hantu henshi cyane hatandukanye ushobora kuba wumva ariko utarabona cyangwa se utaragera. Ngaho rero ni mu ntizo umurindi, mukande subscribe, tujye tujyana ahantu hose nzajya ngera. Murakoze, mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.